Ibihe byiza kuri uwo muntu akose subscribe kuri Gasuko Media TV uyu no muhungu w'abanyarwanda Jesus wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore muri aka kanya ndi kumwe n'umugabo bita Maitre Nzovu cyangwa Senzovu nkuko abantu benshi basanzwe bamumenyere Nzovu fata microphone yawe neza banza wongera wivuga amazina yawe nyakuri okay nsanzwe nitwa Bahizi Venance ariko abeshi bamenye muri haranara kuba nitwa Nzovu ubu nyuma yo nyina filime bita Maitre Nzovu ubu tumbagira cyane numbagira Socrate ni wayiyoboraga na muzose nta kibazo ubutaka narazamukaga ubutaka ubutaka bugategeta nkimanukira ubu se none urimo urakiniye okay muri imisi maze imisi nta kazi nkagira ibiganiro nakoze ikiganiro kwa Manibo ikiganiro kwa Yago none Nzovu ibira bintu wenda byo muri Maitre Nzovu koko bibahuraguruka abiriya bishobora kuba bibaho ariko iyo ufite umuntu ukuyobora neza akagutegeka ibyo ukora bibaho none Nzovu hano wabaye iki ko mbona wagira ngo wacikaguritse ibisebe nakoza gisida nandi kuri motira tugusha sibyo urimo urabara ntago none ndimo kuba ariko si cyane ese ubundi mu buzima busanzwe Nzovu ubaye hute nyine ubuzima bwa buri munsi urabona mu buzima busanzwe nubwo turi abastari ko ubutse bwo mu mujyi wa Kigali buratugora cyane nge sinjya nirarira ubona iyo ukiye filime baduha amafaranga makeya ibiganiro bakaduha amafaranga makeya enda nkanjye Nzovu ufite abana n'umugore ariko tubeho mu buzima bugoranye cyane none Nzovu ubu ngubu nyine wowe n'umugore wawe mukora iki ndagira ngo imbere ya kamera ya Gasuko Media TV uyu munsi sibyo okay jyewe ngire ikintu nkuremera urikumva noneho ugira ikintu utangiriraho n'impamvu ngusanze aha ngaha nkavuga ni Nzovu maze iminsi urankubona ejo bundi narakubonye ngiye agahinda karanyica ndavuga ni noneho Nzovu reka ngerageze basi wenda nk'abantu basanzwe bamuzi cyangwa se wenda basanzwe banamubona babashe kubonda bagira icyo bamuremera abafana bawe abigeze kugukunda mu mafilime yandi gutya na gutya burya nicyo kintu cya mbere kibaho iyo uri umustar ukaba wemera ko ubayeho nabi kandi noneho ukaba wumva unakeneye n'umusanzu w'abandi bantu biba byiza ndabeshya urakoze uravuze ati wowe n'umugore wawe mubayeho gute ngenzovu ndumutse koko nyina amafilime y'ikiraka kitabonetse urabona yuri umustari ntabwo ushobora kuba umuyedi ntabwo waba umufundi nta wihagara nk'umustari ushobora no kuburara kakano kubuseka kakomeza kubaho ntabwo waba uri umustari Nzovu kandi mwereke dukiraho akantu k'agashinga nibura washinga hano mu mujyi wa Kigali kakajya kaguhereza amafaranga bitanu ku munsi mu gihe utakinye filime ni nk'akahe okay ngiye abona Nzovu nta kazi ntakora nubwo ngiyewe umuntu yandemera ngenzi ibintu byinshi nakoze nyine ni kukubaza nk'ubu ngubu ni urugero ni nka yahe mafaranga nuwe mubare w'amafaranga watangiza aho ka business nzo kazaga kugwiza amafaranga mu gihe utakinye filime cyangwa se utagiye muri ibyo biganiro ukagira icyo umva j ibihumbi magana atatu ngiye nabibyaza umusaruro urabona magana atatu nubwo nazanteka isambusa nkateka n'isambusa z'ibirayi none ninjoro nk'abakubitira ubugari n'isombe biba bintu ngiye nabikora none kuko nzaba nikorera uzanye na gukina filime cyangwa ikiganiro nako kazi kakinjiza ariko mfite ngewe none ahangaha imbere ya Gasuko Media TV iriya kamera urimo urayireba ndayireba hari umugabo bita TB Music urakoze akaba afite umusore bita Yamano Furiye ndagira ngo mubwire nti Nzovu arambwiye ati ibihumbi magana atatu byonyine byamutangirira business okay nongere mbwire umusore wanjye yigeze no gukuremera ejo bundi bamwita Ganza Eric utuye muri Amerika ko ntacyo nabonye ntacyo nabonye yaragwese ni wama iki urama none ubwo uramereza uramereza okay Ganza ubwo mbanze mushimiye nimba koko yandemeye Ganza aba muri Amerika Imana igimuha imigisha ahaye aronke asante sante ari rwota amasimba muri Amerika ari bwiye rwota amasimba n'indirimbo zo kuza kugerageza kuza kuyumva n'indirimbo nziza cyane ndagira ngo nongere mbwire n'abandi bantu mwese ntabasha kuba narondora amazina baremere Nzovu baremere Nzovu abatuye muri UK ndagira ngo noneho Dekate umusabe Dekate se ndagira ngo umusabe Dekate simuze ngewe Dekate akunda sinzi ukuntu bavuga nimba ariko postinga akunda gukora ibintu byanjye akabishyiraho ahubwo Dekate kuko kwashyiraho isura yanjye yandemeye amasa simuze
Dekate. Giri cyo musaba. Dekate. Ye. Nibura. Wanyoheje nibura. $100. Eh? Deka. Deka. Ngo wanye ndavara bwo ngo muremere ashaka gushinga nibura ka business k'2300 kandi tuzagasura tonerebe n'ibyo gatangira. Se kwa kuno munsi umbwira business yariyo ariko ngiye be namafaranga nzagohereza imbere y'abantu kugira ngo ture business giye gutanga. Urakoze. Ibyo nzovu. Urakoze. Kugira ngo ibi by'ubwigunge ngusanzemo n'ibiki byose byose bigire birangire. None ndagira ngo umugabo bita Iranze. Wambwiye mu gikari ngo mwakinyimetere nzovu ngo hari uko bitagenze singira ngo uvuge ngo kwa kundi wavugiye hariya ariko ndagira ngo noneho basu mwisabire. Iranze narebe koko. Twari dufitanye kontara y'imyaka 3. Yego. Guma mu rugwiraza badukubita igipapuro nda twakoze amakosa tugisinyaho bafite imyaka 2 ubwo ninge wakoze amakosa ariko ntarebe nk'umukinyi wiwe nka Metrenzovu andemere Iranze andeme n'ukuri Iranze Iranze Felix ngo gira ngo yemere Nzovu ashinge business ntagashonje wenda ngo yaburaye ntiyanabwiriwe ariko gusa kene no gutangira ka business ka business siko bimeze Iranze nande ngo nawe uje ugenda uri ku none no business ko arakantu kagize ni numwana wa hano mu gashyeke wiwaca omba hari mu gashyeke rwo kwabandeze irarira aho bita ku kibisi si wabo se okay ndagira ngo aba bantu bose rwose mbabwire nti rwose mwo kabyara eh umva nkubwire harundi mugabo bamwita Fiacre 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 atuye Los Angeles muri California. Okay, nawe ndamwisabira. Nawe ugira icyo umubwira. Fiacre kubwo. Ese ubwo uko ndimo kuba barandemera se? Barabikora. E bamwita Fiacre? Fiacre nawe ugira icyo umubwira. Ako se ubwo ntavuga ngo mu Rwanda turi oya Fiacre nawe ndemera. Ndagira ngo noneho ubwire undi mu pasteli we ari na hano mu mujyi wa Kigali uyu munsi arara hageze. Bamwita Habineza. No, ntuvuge pyise. Pyise nta cyamari. Ndikuvuga ndakubwira ndikuba undi mu pasteli bamwita Bishop Habineza Jean Claude wenda namukwereka Bishop Habineza nenda mbwa andemere akuremera iki rero we ni umuntu umukire cyane afite n'apartement afite n'apartement hanga ha rusororo afite n'apartement meza cyane hariya iwabo watwese se oya atari iwabo watwese rusororo imbere y'intare arena arena cyo cya FPL ndahazi hariya ndagira ngo Bishop Habineza nawe ugire icyo umubwira. Okay, ngiye kinandemera nimba ari pasteli musabye bibiliya. Ni bibiliya. Bibiliya yonyine. Asante sana. None ndagira ngo nogere nkubwire ndi kufita abantu menshi cyane bagomba gukoremera Nzovu. Ndagira ngo ngiyewe mvinaha mu mujyi wa Kigali business uyifite. Nese amuzose wora muvugaho iki? Amuzose ni yakuremera ni yakugize umustari utumbagira. Ndanamukunda bye. Ndagira ngo noneho uri kumva ubwire nabandi bantu bose bakurikira Gasuku Media bakuremere. Okay. Ndabwira abakurikira Gasuku Media abari muri East Africa abari mu Rwanda irwota masimbe ndavuga muri America ndavuga muri Canada ndavuga Australia ndavuga ipere mu France mu ndemere ndinyuje kuri Gasuku Media sinkuremeye na urandemye hari byo nagukoreye byose wabikoze gira rero ubwira abantu bose kuri Gasuku Media bwo kuri Gasuku Media TV wabwire ngo bakore subscribe cyangwa babireke. Oya barabikora. Oya no. Oya barabikora barabikora. Abakurikira ikiganiro cya Gasuku Media ndabifuriza ishya n'ihirwe. Ndabifuriza umwaka nubwo tugeze kimwe cya kabiri ndabifuriza umwaka mushya muhire wa 2023. Turagira ngo Gasuku Media turangize uyu mwaka turi abambere. Ubwo ndabwira bari aho navuze muri America, muri Australia ahantu hose iburayi. Bakomeze bakande gutya subscribe. Sinzi kubivuga. Ako Nzovu. Ikibazo cy'amasiko kandi cyanyuma. Ubasha gukubita ibintu mwa? Ibintu gusa se. Basi bundi kereka twamutsana epfo ukagira uko ungurira kantu ara hepfo kareba. Ndabikubita bye. Baravuga ngo oya njya numva ngo ngura umwami w'abagore. Nge tuzamanuke none umwami w'abagore. Nange ubwo nzaba petite w'abagore ndi wowe uzaba umwami w'abagore uzaba uri prince nza muri umuntu wo umubagore none asante abanyarwanda kazi iyi ni Gasuku Media TV n'umuhungu w'abanyarwanda Jesus kizwa mpanga icyo gire mu kuba umwami w'abagore ukore subscribe cyangwa se urorere kandi Imana igihori kurinda mu byo uteganyiza urubyiruko ejo bundi ariko hari abana bankubise bari umunawe barankubise barancanze nshatse kubashya byo muri Metrenzo ndabwo ni wajya ngo Kenya nyigishije nabi barankubisa abana bakiri batoya ndabwo reka twigendere.